simvuga ko batategeka, ariko abantu b'abahezanguni bubashye kuri ubwo buhezanguni, ingoma ebyiri zirangira muri jenoside. none se sha ibyo ni ibiki? ariko ubu si igitekerezo kigari gishimangira ko ibi bitekerezo batangiye kunyuza mu nyandiko muri za 75 byateguraga jenoside cyane. Erega nta kuntu biriya bitekerezo bya MDR Parmehutu ari amategeko 10 ya Gitera kugoreka amateka gutya, nta kuntu bitari kurangira muri jenoside. Everybody can see kwigisha urwango rugeze hariya, gufata abantu bamwe ukavuga ko atari n'abanyarwanda ari abavamahanga, gutangira kubatwerera ibibi byose n'ibitwererano n'ibihimbano, urwo rwango ukarwigisha, ukarwinjiza no mu mateka, ukabyigisha amashuri, mu masegonderi, mu mapirimeri, ugashyiraho guhagurutsa abahutu bagahaguruka, ugakora roll call, abahutu bagahaguruka, abatutsi nabo bagahaguruka, ukabikora occasionally, ugashyiraho politiki yo bise ngo niringaniza, ariko mu by'ukuri ari uguheza abatutsi mu mashuri no mu mirimo, ugashyiraho uko ubuzima bw'igihugu bwari bwubatse. Nta kuntu ibyo byose bitari kurangira muri jenoside yakorewe abatutsi. Haburaga gusa agashirira gatoya, bari bakeneye agaspark akantu gato hanyuma mu gusoza ibi bitekerezo hanyuma bihari byarutwitse by'umurandura duzi ku mbuga nkoranyambaga by'abantu wumva bafite ibitekerezo bihuye 200% n'ibiri muri iyi nyandiko. ariko urumva nawe icyo kibazo kirimo kwigiza nkana. Aya mateka n'iyigenga bitekerezo byarigishijwe, bijyanwa ku bana, bijyana ku bandi, the entire education system. Buriya umuntu ushaka kuroga igihugu aroga education system. Niho generation yawe yanyuze mu ishuri, generation yawe yanyuze mu ishuri, generation zindi na generation zaba mu Rwanda zose ubu bari mu mashuri. Uroze mu mashuri, ukaroga mu biganiro, ukaroga muri politiki, hano mu nteko bagashyiraho itegeko ngo bakweye inkwano zo gukwa inka, ngo bazajya bakwisuka. Ni gutyo gukwisuka byatangiye, bakazajya baza bagakomanga gutya kwisuka, inkwano akaza agakomanga isuku gutya. Mu bitwikururwa bakaza ararisuka bakikomangaho gutya. Kirazira. Mu Rwanda nta muntu ukwisuka. Ariko isuka iza mu bindi, ntabwo iza nk'inkwano. Ariko kumva yuko unayizana ukayirata mu bantu ntabwo ari byo. Twe twarayikoreshaga mu guhinga, abantu bose barahingaga, ariko isuka ugatanga itegeko mu nteko ngo ntibazongere gukwa inka. Itegeko yaratanzwe muga riranditse, ribuza abantu gukwa inka cyane, riranditse kandi bazikwa. n'ubu ngubu ibintu byasubiye ku murongo. Ako ndavuga ku butegetsi bwabo ngo umuco wo gukwa inka ngo ni umuco w'abatutsi. Bamara inka mu Rwanda, abantu bicwa n'ubworo kubera kubura amata. Bajya batakira Ababiligi. Ababiligi ni gutyo bazanye imbeba ziribwa, Sumbirigi ni gutyo zageze mu Rwanda. Ugafata ahantu Kicukiro ujugunya imyanda ukahita i Nyanza, ugafata i Nyanza ukahita Nyabisindu, ngo uriho uraca umuco mututsi. Ikinyarwanda ugatangira kureka kuramutsa amashyo y'amashongoro, ukazana za komera. Komera babibwiraga umuntu niba inzu ye yahiye, kuko babaga muri nyakatsi, cyangwa se waba wageze watewe, wavuze induru, abandi bakakwikiriza bati komera komera tuje kugutabara. Ntabwo komera ari indamukanyo. Ibi byose ni ibintu by'ibiparmehutu. Kandi nabo ideology yabo kubumvisha ngo rero bakanabigisha ngo buriya ngo abatutsi ngo ntabwo bavugaga Ikinyarwanda,
ngo baje bashaka gutegeka ngo bikundisha ku bahutu kugira ngo bamenye ururimi rw'ikinyarwanda. That's not true. Uko ntabwo ari ukuri. Hari n'imigani imigenurano y'iminyarwanda n'ubuvanganzo nyarwanda, yewe hariho n'ibyo bita guterana ubusa no kuvuga. Abanyarwanda bose batazi. Ijya mu bisigo bya Nyirarumaga, ujye mu binyeto, ujye mu bisigo by'ibyuma, ujye siragusaba rero ku bisigo by'ibyuma. Ese sha bariya bari abahutu baganiraga uke bano, kandi abo bantu bari ku mbuga nkoranyambaga babonye aho babisohorera, kuko nibwo burozi bariye. Impamvu z'ibi biganiro ni ukubakosora no kugira ngo urubyiruko nk'amwe mumenye ibintu byose aho biva, mumenye intambara turwana nayo, mumenye ibibazo aho biri, twigishe urubyiruko, tunabasobanurire ikibazo kimeze gute, kugira ngo bariya batabayobya. Ariko bizasaba izindi ntege, kuko ubona ko bo bafite ukubikora, bakagira n'umujinya umeze nk'aho uri imbere. Bari kuvuga ngo it is matter of time, ku buryo natwe hari n'uwatanze igitekerezo kare asobanura ku birebana n'ibiri kubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aravuga ati ntabwo bishoboka ko watandukanya RDF na FDLR. Cyashoboka kugira ngo muri Kongo habe hagaruka RDF na M23, sorry. Ati cyashoboka kugira ngo muri Kongo haza amahoro nuko RDF itabe kiri ku butegetsi mu Rwanda. Ubwo nyine nuko abari ku butegetsi mu Rwanda. Ariko ni nacyo kikwereka ikibazo cya Kongo. Ikibazo cyari Kongo, nujya wumva Perezida Kagame avuga ati ese abantu bavuga ko RDF iri muri Kongo, niki cyaba kijyanye? Icyo kibazo gihatse ubundi busobanuro buvuga ngo RDF iri muri Kongo, hari gahunda yo gukuraho ubutegetsi Rwanda. Kandi Tshisekedi yarabyivugiraga ko bagwayihabwa n'ubajya bivuga RDF ramusiri no mu Rwanda. Tshisekedi abari mu batanze karibu ngijeyo, ariko bose RDF iri muri Kongo, Tshisekedi abari mu batanze karibu ngijeyo cyane. Ikintu ushaka kuvuga ngaha, iyo ngengabitekerezo ya FDLR iri muri FDLR ya Parmehutu ni nayo ibarakaza, kuko FDLR irakubita. Bene nayo mpamvu bataka M23 bakayishaka no kwita RDF. Nta kibazo, nishaka muyite ibyo mushaka, ariko ikibazo irahababarira FDLR. So bakagaragaza umujinya bafite, niyo mpamvu barakaye. Biriya agiye kuri jyewe ni ibintu byiza cyane. Ariko mu bitekerezo batanga bavuga ko FDLR n'abayirimo hari abavukiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi kuvukira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bigoha uburenganzira ku gihugu. Icyo kintu uzajya muragisobanura. Ubu babaye abakongomani se? Niko bavuga. Navugaga ko ni ukuvuga ko jyewe wavukiye Uganda, se ndi Umuganda? Ntabwo Umuganda, Umunyarwanda. Cyangwa ubwo bashaka gushyiramo narrative ko aba bari mu Rwanda mu nkambi bahavukiye ari Abanyarwanda. Gusa abakongomani bari hano mu Rwanda bavukiye mu nkambi za Kiziba, za Nyabiheke, za iriya Kigeme, abavukiye ubu nabo tubita Abanyarwanda. Erega kiriya kibazo kizabagora. Ingengabitekerezo ya Parmehutu izarwanywa kugeza ku muzi, kwijyana ukayishyira no mu bakongomani b'Abanyarwanda. Muri Kongo hari Abanyarwanda b'Abatutsi n'Abahutu babanye neza. Ni mu gihe cya Habyarimana, uwari umwami w'Abahutu witwa Ndezi yatangiye kwibasira Abatutsi, ariko barangiye batangira intermarriages no kubana. Muri kominote za Nord Kivu harimo kominote Hutu, kominote y'Abatutsi. Abo bari babanye neza. FDLR kuva yagerayo 1994 yahise ifata Abahutu
bavuga ko abatutsi ari abanzi babo kandi bagomba kubamenesha bakasanga bene wabo mu Rwanda. Ni na gutyo yatangiye kurekrita abantu bitwa Nyatura. Nyatura yaturutse mu ishyaka ryabo Bahutu ryitwa Pareko. Ni na gutyo batangiye gufata abanyamasisi n'abanyarucuru bakabatorongesha bakisanga mu Rwanda. Aho hantu hose ari FDL iri hafite na Nyatura. None ubu ngubu zahinduye imirishyo, M23 irahafite, irototera Goma, Butembo barahafite. None batangiye kurakara ku mbuga nkoranyambaga. Nibarakare bacira ubwo burozi bwabo bwose babuvuge bw'ingengabitekerezo, nibashaka biyahure. Bashaka, ariko nanone abantu bakongera bakibaza bati imyaka ibaye 30 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda irangiye, hongeye kugaruka za mvugo z'ubuhezanguni ku bwoko, hongeye kugaruka za mvugo zishaka kwerekana ko umwanzi ari umututsi muri 2024. N'ubundi zari zitwikira. Ibi bintu biri kujya hehe? Baraneshejwe, ntibabyemera, ntibiyakira, kandi bumva yuko uwabanesheje acika imbaraga, ahubwo ararushaho kwiyongera imbaraga. Barambabaje. Ikindi bagenda babikwirakwiza ahantu hose. Ni Burundi byagiyeyo, na Kongo biriyo. Wese utekereza yuko dufite iki n'Abarundi? Ubu gihe hari Umurundi nahura nawe ngagerana nawe ikibazo? Umurundi umuvandimwe wanjye, kirabwo aragerana ikibazo n'Umurundi, ariko ni ibibazo bishyiramo ngo ni ibibazo politike zihese. Politike ki? Ni ikibazo cy'ayangengabitekerezo. Na perezida uriyo yayigiye mu Rwanda, aya mateka yose nsobanura yarayize. Perezida uriho mu Burundi ntiyigiye hano se mu Rwanda? Segonderi igira ngo n'ibindi, yewe na Ndadaye yigiye mu Rwanda, higira na kaminuza. Ese dukora iki? Nose bizarangira bite? Erega uru Rwanda n'urw'Umututsi n'Umuhutu n'Umutwa, kandi abo bose ntabwo ubwo bwoko bwose butureba. Niba ushaka kwiyumvamo Umutwa ni akazi kawe, niba ushaka kwiyumvamo Umututsi ni akazi kawe, niba ushaka kwiyumvamo n'Ubuhutu ni akazi kawe. Turi Abanyarwanda, duhuje igihugu, duhuje amaraso, duhuje ururimi, duhuje umuco, duhuje gupfa no gukira, duhuje n'imyemerere y'uko twemera Imana imwe, Imana y'u Rwanda. Ikindi, dufite ubutegetsi buduha amahirwe angana, butarobanura. Utabishaka akumva yuko ngo kugira ngo u Rwanda rube rutekanye nuko abaho perezida w'Umuhutu. Ntabwo ingano y'amazuru yawe ariyo twitayeho. Ubushobozi bwawe n'ubushobozi mu kubutegeka, kubanisha Abanyarwanda, ndetse no guhereza Abanyarwanda bose amahirwe angana no kwiyumva mu gihugu. Icyo nicyo duteje imbere. Murakoze, murakoze. Murakoze, ariko wenda tugana ku musozo, kuko hari izi mvugo z'urwango zishobora kumara igihe kingana gute ziri mu bantu, kuko nta kuntu njye nakwiyumvisha ukuntu wabisobanuriye. Inyigisho zigishijwe mu myaka 30 wazimaramo mu yindi 30 gusa se. Ariko izi ni za mbere ya 30, kandi none abari kubivuga n'abadafite iyo myaka yo kuva muri 60. Dufate nk'urugero, nakubwiye ukuntu mesaje z'Abanyarwanda zigenda. Mesaje z'Abanyarwanda twigira kuntu uza kwishyiga. Urabakoze. Ibi bitekerezo turi gukora turi kubivoma cyane mu nyandiko zihari, ariko ni n'amateka yigishijwe. N'amateka yigishijwe, unfortunately yigishijwe abantu benshi cyane. Abantu babyumva gutya, hanyuma kandi abahigishijwe baratsindwa. Uwo mushinyo baracyawufite, nta nubwo bemera ko batsinzwe, bumva bagaruka umwanya ari wo wose. None se wenda kuri icyo ngicyo, iyo myemerere bakomeza kuyigisha abana babo, abana babo nabo bakayigisha abana babo. Icyo nibaza, uvuze ko ari imyigishirize yatanzwe n'abantu batsinzwe bakitsimbarayeho. Niki twabwizwa ko
iyi turi kwigishwa noneho mishya y'abatsinze yo ari ukuri? ntabwo ukeneye kubibwirwa, ukeneye kubireba. Mhm. Niba uri mu Rwanda Yego, wari wimwa serivisi kubera ingano y'izuru ryawe. ntaho bihuriye. Icya kabiri, Mm. ku butegetsi abantu aho bagera, abaminisitiri aho bagira iki, bareba ingano y'izuru. Hari uwimwa serivisi za leta kubera ubwoko bwe, hari uwimwa amashuri kubera ubwoko bwe, hari uwimwa ibyo agombwa. Abatutsi basora make, abahutu bagasora menshi. Ku ngoma ya Habyarimana na Kayibanda se byari bimeze gute ku gutanga imisoro? Ubwo basoraga, bamwe basoraga menshi abandi bagasora make? Abasoraga bamwe urumva nka Nusa, nka Habyarimana yagezemo exception, atangiye kubona pressure y'abatutsi akajya afata abatutsi bake akabiyegereza, akabahereza amafaranga bagacuruzanya. Ni gutyo abatutsi bamwe bagiye bakira ku ngoma ya Habyarimana, ariko muri business akajyayo kugira ngo nabyo ni by'amabonesho banazana na politiki z'amaringaniza. Ikibazo ubundi ni gute abantu bahezwaga mu mirimo bagahezwa mu mashuri, ubaza niba scale ya taxation yari even. Iki kibazo ntabwo kiri valid. Nawe ikibazo cyanjye ni gute nose si aya mashuri yatangiye gutangira za peka za ibiki ari alternative. Iri ngiri ryigisha guteka inuza alternative, amashuri atangizwa n'abatutsi kugira ngo barebe byibuze ko abatutsi biga. Nabwo ukabona afite strict regulations. Now ikibazo kiri ngo u Rwanda ntabwo rukeneye kwisobanura ngo niki cyakwemeza ibyo twigisha ubu ngubu ko ari byo byo. Abana wese uriga presidential scholarships, abana batsinze neza ku rwego rw'igihugu, tutitaye ku ngano y'izuru ryawe, perezida kohereza imahanga kujya kwiga. Ako bwoko babugenzurira ku ingano y'izuru gusa cyangwa ku ingano y'izuru? Kuko nze kubitangaho urugero. Nose bagenzura kuki? Ntabwo mbizi. Reka aricyo kintu cy'ubugoryi cya mbere kibaho. Ngo ufite izuru rinini ngo n'umuhutu, ngo risongoye ngo n'umututsi. Mbese ngo iryanjye kuba risongoye kurenza iryawe, ubwo we wabaye umuhutu, njye nabaye umututsi. Do you believe that? Icyo ni ubugoryi. Bullshit. Ngo kuko uri mugufi, ngo wirabura nka Peter, ngo ugiye muremure mbaye umututsi, ngo Peter abaye umutwa. Ntabwo bishoboka. Ngo cyangwa abaye umuhutu. Se abatutsi birabura bahari, n'abatutsi b'amazuru manini bahari, n'abatutsi bagufi bari hose. None umugani wa Kinyarwanda ivuga ngo indi byara mweru na muhima bivuze iki? N'ababa bavukana. Ni baba bavuka. Ukabona baratandukanye kuri fe. Ugasanga kamwe ni kagufi, undi ni muremure arareshya n'umuhanda ujya Gabiro. Warangiza ngo that is a race. That is stupidity of the highest order. Actually it is mental instability. Ikibazo nuko abantu babyizeye bakanabyemera, na n'ubu bakibitekereza gutyo. Ariko abakibitekereza gutyo byansabiye kubakorera ikintu kimwe, gucana buji nk'abasengera isengesho ryo gusezererwa muri uyu mubiri. Kuko ngira nta kindi nabikora. Urumva ni ugucira, bacire ibintu bidutandukanye, kandi ibyo bintu kuzanwa n'abazungu. Icyo bashakaga divide and rule, gucamo abantu ibice kugira ngo bayobore. camwe abantu ibice basubiranemo kugira ngo ubone uko bategeka. Yego. Ni gutyo bazanye uwo mushinga w'ubukoroni. Siko banapimaga, bari bafite utuntu tw'utuma bagapima indeshyo y'izuba. Ni nacyo nayo mushinga w'ubukoroni, nayo mushinga w'amadini menshi. Amadini tena. Ni nawo mushinga wo gushaka buri gihe, ni nawo mushinga w'ama NGOs. Buri gihe abaturage baba bafite ibyo bitotomba, haba hari intambara n'imyivumbagatanyo mu bantu. Mbese
tubure umwanya wo gutekereza, tube duhora mu ntambara ntoya cyane, ngo umugore ngo naba ari kumwe n'umugabo ngo ninde uryama inyuma cyangwa imbere, ngo mu rugo ngo ninde mutware, ngo ninde mufashe. Umutware yahozeho kuva na kera mu Rwanda. Ngo ninde mutware, ngo ninde mufashe, tukajya mu bintu oya. Kuva na kera umutware w'umuryango yari ahari kandi yubashywe. Umutware w'umuryango hari ikintu utarimo kumva, nawe wirukanyira ibintu utabyumvise neza. Nubwo nimba ntabyumvishe n'abandi ntabwo babyumvise, dusobanurire, clarifying. Oya, ikibazo cyo kuvuga ngo mu rugo wowe mugabo n'umugore ngo ninde mutware we. Umuco wacu wari explicit. Bisobanuraga neza. Umugabo was the provider, umugore yari umutima w'urugo. Byombi kandi bikuzuzanya cyane. Umugabo wowe uri umurinzi w'urugo, ariko we murinzi hari umutima. Ni nayo mpamvu umugore mu Rwanda atashoboraga gupfukamira umwami. Urabona igihe umwami yageraga hano, twebwe abagabo twari dutegetswe guhita duhaguruka tugakubita ibipfukamiro hasi tugakoma amashyi tukamuramya umwami w'u Rwanda. Ibyo byari umuco wacu, ariko nta mugore wari wemeye kubikora. Kubera iki? Bemeraga ko umugore apfukama rimwe gusa agiye kubyarira u Rwanda. Umuntu umeze gutyo ntiyapfukamira umwami. Hanyuma hakaza ibintu by'ibifeministi byuzuye stupidity, ngo umugore ngo noneho ngo twongere dutangire kuburana ngo ninde mutware w'umuryango, ngo ninde umuntu ukomeye hagati y'umugabo n'umugore. Ibyo ntabwo ari made in Rwanda, ibyo ni iby'abazungu. Ariko uzi impamvu abazungu babizana? Divide and rule. Duhore dufite ibintu. Umuryango urakomeye, urashikamye, uranaproducinga n'abantu bakomeye bashikamye. Hanyuma nutangira kubateranya ubwabo, bazashwana. Yuko wimika umwami habanzaga kwimika umugabekazi. Actually mu bwiro bw'u Rwanda intambara yari ikomeye cyane. Task yari ikomereye abiru, ntabwo ari ukumenya ninde uzaba umwami. Ninde wabishyaye umwami? Ninde uzaba umwamikazi mu bantu bo gushakira. Waruvuze umugabekazi? Yego. Umugabekazi yabaga umugabekazi kuko yabyaye umwami. Mu mwami wabaga uriho bagombaga kumushakira abagore carefully, bashakisha umuntu uzabyarana n'umwami akaba potential umugabekazi. Nikikwereka agaciro bahaga umugore no kubasha kugena umuntu muzima. Ndakubwiye ngo niba umugore utarashoboraga gupfukamira umwami se ubwo nta kintu wumva. Mu gihe abagabo twese twubaga tugakoma amashyi nyagasani. No wanda turi kubona abantu benshi mu muhanda badasobanutse bavukiye mu miryango iraho ngaho. Okay, I'm getting that. I'm going to be using that example. Oya, wowe ujya utinya mu Rwanda twemeraga yuko Imana nyir'u Rwanda, ni nayo twavugaga nyir'u Rwanda, irebera u Rwanda inyushije ubwenge bwayo n'ubushake bwayo mu mwami. Twebwe abantu twapfukamiraga umwami, twubaha Imana yamutoranyije ikamuhereza gutegeka. Umwami yabaga ahagarariye ibya politiki, ari umugaba mukuru w'ingabo w'ikirenga, ahagarariye na spiritualite y'u Rwanda. Rimwe mu myaka 7 nibwo habaga icyo twitaga inango, ariwo muganura wa 7. Inango yinuza iyo twitaga ngo ni inango y'ubumwe yaberaga mu Kigali, yahuzaga abami bose mu biyaga bigari bakeza u Rwanda. Harimo umwami w'u Burundi, w'u Rwanda, umwami wa Karagwe, Ubunyoro, Ankore, bose bakaza ku ntango y'ubumwe. Iyo ntango barayinywaga hagakorwa imigenzo yo gusabira u Rwanda umutima. Umve kwita umugore umutima w'urugo ubyumve. Umwami yayoboraga n'abiru bose n'abanyarwanda bose gusenga isengesho rya Kibongo.
Imana y'u Rwanda udusekere, utweze, utugwize ubugiri, uturinde icyago n'icyagane. Dusabiye u Rwanda, dusabiye umwami umutima mushya, dusabiye u Rwanda umutima mushya, dusabiye inka umutima mushya, dusabiye ingoma umutima mushya, dusabiye abagore umutima mushya, dusabiye abagabo umutima mushya. U Rwanda mu myaka 7 rwarateranaga kujya gusaba Imana umutima mushya, warangiza umugore tukamwita umutima w'urugo. Abantu benshi babikoresha hano ntibumva n'icyo bivuze, nta n'ikintu bazi kubwira, barakoresha logike zabo. bari guterura inyandiko z'abazungu n'ababirigi bakazaza kuzapurika mu muco nyarwanda. Abazungu n'ababirigi, kandi tubonye icyo bibyara ni ugusenya umuryango nyarwanda. yes. Now, umugore, kirazira umugabo w'umunyarwanda kuramutsa umugore, umuha ukuboko akaba ari ukuramutsa amashyo. Urumva, ngewe kugira ngo nguramutse amashyo nuko mba nguruta, ariko umugore wari we wese waherezaga umugore ukuboko akakuramutsa, kubera iki? Wemeraga ko ari superior to you, kandi umugore wose wo mu Rwanda wamufataga ko ari mama wawe cyangwa se mama w'igihugu. Niyo bavugaga iyo apfukamye abyara, aba abyariye igihugu, ntabwo abyariye wowe mugabo, ntabwo abana ari abawe, ni ab'igihugu. Niko abanyarwanda bose bemera. Ibintu byo kuvuga ngo abagore baratsikamuye iki, izi ni poroje z'abazungu. Cyokora za leta zimwe zabanje n'izo zabuzagurikaga za parimehutu zorozaga, sibwo ukabona ngo umugore nta burenganzira afite ku isambu ngo 8, ngo ntabwo umugore 8 we uraho yashatse, ngo umushahara w'umugore ngo ujye kuri konti y'umugabo. Uzi ko abagore batagiraga konti muri leta zaba parimehutu? Nta kundi zagombaga kurangira. zarirangije z'ubwazo. Bari bafite polisi zitabaho. Yego. Muri make ubu burozi ubona bw'iyo myumvire yose tuzagera tubwa expose, tuzabushyira ku karubanda naho biva cyane. ni nacyo impamvu z'iki kiganiro. Kandi iyo dosiye iyo ngiyo incamake mu byaranze amateka y'u Rwanda yasohowe na parimehutu bizihiza imyaka 10 ya independence. Ndagira ngo isomo y'isesengura tuzayigarukaho, niyo nyina w'ibi bibi byose, niwe nyina w'ibi bibi byose. Muga, murakoze. reka ngushimire cyane. Murakoze cyane. Imana iguhe umugisha.